Ah, okay. Twongeye kubasuhuza kuri uyu munsi wo kuwa gatanu, umwaka mushya muhire ku nshuti zacu n'abavandimwe zidukurikira mu buzima bwacu bwa buri munsi, zikurikira ibiganiro byacu. Turabashimira, ni inkunga ikomeye cyane, muduteza imbere, natwe niyo mpamvu buri gihe tuzakomeza kwishimira kubana namwe. Mu kiganiro cyacu rero cy'uyu munsi, Kivu Sport Show, turi kumwe n'umutumirwa bakunze kwita Gasogi. Gasogi, Yes. amakuru y'iminsi, umwaka mushya muhire. Amakuru ni meza, umwaka nawe utambukanyemo umucyo rwose cyane. Umwaka utambukanyemo umucyo. Neza cyane. Urabona uko umwaka ushize wari umeze, byabaye byiza, n'uyu nguyu uzaba mwiza nk'umwaka ushize kuri wowe, cyangwa hari ikintu? Umwaka uhora uri mwiza kuko Mwenyezi Mungu ntacyo aba atankoreye. Buriya iyo utangiye umwaka nta burwayi, nta n'ahantu namwe ufite ikibazo, uba ugomba gushimira Imana. Icyo nicyo cya mbere. Okay, Gasogi, karibu kabisa, karibu iwacu aha ngaha, urisanga rwose. Niwo mutumirwa nari maze iminsi bambaza abantu cyane, batwandikira muri comment ati dushaka Gasogi. Ati ibiganiro byanyu turabikurikiye, ariko hari umuntu dukeneye. Ni umunsi rero bakwitege, hari byinshi ugomba kutunyuriramo, cyane cyane ku ikipe ya Etincelle nk'ikipe ufana. Ibindi byo turabivugaho gake. Ikipe ya Etincelle na Arsenal, wambaye jezi ya Arsenal rwose biragaragara. Izo ni ikipe zanwe umutima utagobetse muri 3-6, bishatse kuvuga ngo nta n'umushere wananira nk'ifana zino kipe. Noneho ubundi abantu hari ibintu bitiranya, hari icyo bita gufana n'icyo bita umukunzi. Gasogi, uri umufana uri umukunzi? Nge ni ukuvuga ngo nge ndi umukunzi. Uri umukunzi w'izi ekipe? Etincelle, Arsenal, Real Madrid, ikipe umukinnyi n'umwe, Cristiano Ronaldo. Uramwemera cyane? CR7 yubahwe. Byo nanjye rwose ndakeka turi kujya duhuzamo, nanjye sinakwihishira, akeza karavugwa. Fana ikipe ya Arsenal, afana n'ikipe nkunda Arsenal, ndi umukunzi wa Arsenal. Kuko iyo uvuze gufana wanayivaho ugahindura ukajya ku yindi. Urakoze cyane. Ndi umukunzi ku mutima, nkaba n'umukunzi wa Etincelle. Niyo mpamvu buri gihe akenshi tuza tukavuga kuri Etincelle, bamwe bakababara n'abandi bakishima, ariko icyo nzi cyo ntabwo tuba tuvuga bibi. Buriya ikintu kiriho kuvuga biba bikwiye kuko aba ari nk'umuhamagaro. Etincelle yakagombye kuba imeze nk'izi kipe za Rayon Sport, za APR, bitewe n'uko ni ikipe y'akarere, kandi akarere bavuga ko ari abaturage. Ntago hakagombye kubaho ikintu bita ihangana ry'akarere n'ubuyobozi, kuko iyo bahanganye kuriya bituma abaturage aribo twebwe bafana. Ntaguciye mu jambo, reka Etincelle tuze kuyiganiraho cyane. Tubanze duce mu byaranze iki cyumweru bikeya twaba dufite. Wenda shampiyona y'u Rwanda yarakomeje, twari turi kumwe kuri match ya Marine na Bugesera. Twari turi kumwe. Nabonye uri kwifanira ikipe ya Bugesera. Ni ukwanga Marine cyangwa ni ugukunda Bugesera? Oya, njyewe ntago nafannye Bugesera. Nanjye kiriya gihe nize kujya kureba umupira, nta n'ahantu mbogamye, kuko ni ukuri Marine rega ntago tukakago, naho njye nyanga byo kuvuga ngo ngwiki. Ahubwo ni ukuvuga ngo nyine nuko twakuze twumva ko nyine atari ekipe yakagombye kujya mu mitima yacu, ariko nta rundi rwango tuyifite pe, kuko mu by'ukuri naho twebwe tuba twagenda tuvuga ati nituyifana nangwa nituyikunde, ntabwo tuba dukuyeho ko turi abaturanyi. Twarebanye match, ikipe ya Bugesera iza gutsinda Marine ibitego 4-1, ariko mu bintu bitagushimishije, rira resultat nayo mu bintu bitagushimishije, kuko sinzi niba hari ikintu kitagushimishije kuri iriya match, kubera ko hari umuntu numvise avuga muri stade ati yumvishe uri kwikoma umutoza wa Marine ngo niwe wishe Marine cyangwa watoye lisite. Ariko nanjye uko nabibonaga, hari impinduka zagiye zibamo tutari twiteze kuri Marine, n'abafana ba Marine nabo bakavuga ati koca niwe utumye dutsindwa. Hari abafana ba Marine twaganiye runaka, ese nkawe usesenguye utabogamye, se niki Marine yabuze kugira ngo itsindwe n'ikipe ya Bugesera? Buriya muri stade twabafana twinjiramo tuzi neza ko tugiye gushaka ibyishimo n'umubabaro. Yego. Ni ukuvuga ngo imipangire y'umutoza ubwo nyine aba yabyipangiye. Ni ukuvuga ngo njyewe nkubeshe nakubwira ko ku munsi Marine yatsinzwe na Bugesera nababaye. Naba nkubeshe. Nge sindi muri babandi bavuga ngo nababaye. Oya. Bya cyane ko ahubwo ngiye ikintu cyambabaje kijya kinatuma wenda mbabara cyane. Nago mu by'ukuri turi abafana, turi n'abakunzi, twagize n'amahirwe
tuzi no gusesengura buri kimwe cya match pe aho umutoza yakubeshe ushobora kumukosora nubwo waba uri umufana uko byagenda kose umutoza abafite abamwunganira igihe bashuhiranye n'umutoza bose bashuhiranye ariko umufana ufite mu mutwe mu byo yagiye kureba afite ubushobozi bwo kuvuga ahantu hari ikibazo nyamara bakahumva kugeza uyu munsi wa none so kuvugana ubutumwa bwo kuvuga ati wenda badutumye cyangwa yaradutumye umuntu bita Sumayiri Gikamba njye no mu kipe y'igihugu ku mwanya we namuheshe kuzo akahakina yaba n'iminota mike yashaka agafata iminota 10 ntabwo uriya mwana ukina ku mwanya wa Sumayiri Gikamba muri Marine yari yakonveka Sumayiri keretse abantu batazi ubuhanga bwa Sumayiri. Ese Sumayiri nyine hari abamwikoma ati Sumayiri yakinye igihe kinini ngo nta mbaraga gifite ngo Marine ngikeneye ngo abajene ukandi ngo umutoza ngakunda ngo abajene ngo abakinnyi bakuru akabashyira ku ruhande. Ese muri football umupira ukinwa n'abajene gusa? No kuvuga ngo ibintu byose ni mu mutwe. Uyu munsi wa none bavuga ko hano muri Afrika ngo abantu bagomba gusifura n'abana n'insoresore. Ese ko muri za Premier League za Spanish League tubona abasaza bakuze abatoza ugasanga bafite imyaka 90 ibintu byose ni hano mu mutwe. Yego no kuvuga ngo ashobora kuba ari mukuru ariko agifite ubushobozi nubwo bushobozi akaba afite ya minota ashobora kujeramo umukino wa mwana kaza asimbura grand frère ariko afite ibyo nawe yatanze nanjye turacyemeranya ashobora kuko nkuko tureba Real Madrid ifite Luka Modric ariko ari gihe bavuga ati Luka Modric ni muri deri iyi match niyo umuntu ugomba kudufasha iminota ya 50-60 bakaza gushiramo abo bana bakunganira iyo minota y'umuntu mukuru umuntu mukuru abakenewe ashobora no kuyirangiza iyo match bitewe na mudarimo cyo nanjye ndacyemeranya aho nawe rwose aho ngaho ntago nuko umutoza agira amahitamo yiwe ariko twe nkatwe tureba tubona ko nawe yari umuntu wari ukenewe kuba yabo muri deri muri equipe akaba ari nawe wafasha kuko urebye dusubije amaso inyuma twajya mu mukino hagati hari nk'amakosa yagiye akorwa nka kapiteni wa Marine Olivier penalty yakoresheje hari gihe umuntu wese akubwira ati nta mwataka ukwiye kuva imbere ngaze gukoresha penalty muri surface n'umukinnyi mukuru ntago byari bikenewe kuvuga tuko niba dukeneye muri deri uravuga kandi Olivier ni umukapiteni wa Marine n'umukinnyi mwiza ariko simbona ko ubuyobozi bumubereye kuko ntavuga ntabwo abo muri deri cyane aho rero niho bahera bagomba kumenyera nyine agaciro k'aya shampiyona yo hanze shampiyona yacu yo mu Rwanda nyine tu nibyo ngiye nkunda kwivugira mu by'ukuri nta gihe tuzigira twishima tugifite ibitekerezo byo kuvuga ati njyewe uyu munsi wa none twebwe abafana niba twakubonyemo ubushobozi umutoza araba yakubonye nabi cyangwa se ubuyobozi mu gihe twe twarangije kubona ibyo waduhaye nk'abafana duhise dukira contraire n'iy'abayobozi n'abatoza bitandukanye rero no hanze iyo ugize umukino mwiza ntabwo bakwitura kugukuramo urakomeza ukaba wamukina ariko tubona intanga ari byo byibeye kipe ikinnye uyu munsi n'ikinejo ubwo rero ari nayo mpamvu mvuga ati nta muntu mukuru aba yari mukuru yaritayaringa ko na Haruna aracyakina bakamuhereza imyaka bakamuhereza retired ariko ivuga ati icyo waduhaye Sumayiri nubwo ari mukuru cyane Sumayiri natanze ntabwo navuze ngo ni mukuru nyine arabari umuntu mukuru cyane aba yari mukuru Kagere Media bareretse umupira Haruna yabareretse umupira kandi baranabona nawe yabonyeho bakina none se abo bose tujya tubona ba Salah nabo bari bakuru nubwo wenda bavuga ngo nini na nini ariko twebwe kuba tugusa dukina muri shampiyona yo mu Rwanda icyo kintu kiratugonga kandi mu by'ukuri umuntu iyo umuhaye umwanya we nka Suma ntatabanywa nta nzoganywa mindiye n'ibyifuzo bye biri ku mupira kuko niwo murimo afite ari no mpamvu yari gaciro k'akazi kiwe yari mu kibuga abikora bikunze kugira ngo abone cyakiraye cyangwa se wamugati umwana araza kuza kubona niyo pantaro ari mpamvu atandukanye na wa wundi ubirimo atari yamenya agaciro k'ibyo arimo Gasoki ibyo ngibyo reka tubyumve wenda ubutumwa buratambutse wenda ikipe ya Marine yaba umutoza cyangwa icyenda bazakurikirana ibiganiro byacu hari igihe waba uvuze ikintu cyiza wenda nyirubwite wenda gukora ibyo bintu akabifata nabi ariko nyuma turabizi ko twese mu abanyarwanda
ukuri kuravuga umuntu nakumva ako kanya ariko yabitekereje hari igihe abona ko ari ukuri ni kimwe na kimwe. Ukuri kwinshi ntabwo ariko kwakagombye kuvugwa, ariko mu by'ukuri ntabwo nakuri kwinshi kurimo ko nakagombye gusesengura nta muntu watutse, nta muntu kuko sinyifana, ariko oya mubajije nk'umukinnyi nk'umufana cyangwa se kuko ufite uburenganzira bwo kuvuga kuri equipe runaka rero yose. Tuzanga tukavuga kuri Manchester United tutayifana, nk'uyu munsi tukavuga kuri Real Sport tutayifana, tukavuga kuri APR tutayifana. Je nk'uyu munsi ari naho nandukaniranye n'abafana ba Etincelle. Nje ntago mu nyangire y'umuntu nta wayinciramo. Marine nshobora kuba nayifana ariko ufitemo n'inshuti n'abavandimwe no zaba kandi n'ikinarenzo niho twanatangiriye tuvuga ati n'abaturanyi. Uyu munsi wa none twe dushobora kuba turi muri meforme ariko bo bari muri forme, akarere kacu kagakomeza kwitwa ki Brazil. Nkuko ikipe ya Rutsiro yaje ikabitwereka yuko ishoboye ibyo bintu, turaza tukareba match za Rutsiro twishimye, tukavuga turataha twishimye. Uyu munsi wa none ni ikipe iri mu makipe 6 ya mbere, atanu ya mbere muri fazari, kandi pe niyo mpamvu nanjye yo nyifana numva ndi fier ya kandi ari ikipe izamutse. Okay, no Gasogi ntago twe dushaka kwibanda uyu munsi, ntago turibanda ngo i Kigali. Sinzi ko wabukurikirana amakipe yose, ntago uri baza Rayon Sport cyaza kina, ntago twazibandaho. Gusa igihari abakunzi baba Rayon Sport ba Rayon Sport iri gutegura umukino uzahora muri ikipe ya Polisi kirane bari bafitanye bazakina ku munsi wo kuwa gatandatu. Ntago twabitindaho cyane. Mu Bwongereza hari Premier League ku munsi w'ejo, bazakina Arsenal izakina na Brighton ku isaha isa moya n'igice za nimugoroba. Abazindi match nyinshi zizaba ku isaha 11. Ntago ari byo byatuzanye cyane, ahubwo icyatuzanye cyane ni ukureba ikibazo runaka kiri mu ikipe ya Etincelle. Nk'umufana wa Etincelle, icyo ngiye numva nakubaza, ese kuba aka kanya Etincelle imaze gukina imikino 14, yanganyijemo imikino 8, itsinda umukino umwe, itsindwa imikino 5, siko bimeze? Ifite amanota 11, ifite umwenda w'ibitego 6. Ni ikipe ya Etincelle. Muri ya mikino yose yakina, Etincelle imaze fazare itaratsindira mu rugo. Ese kubera iki Etincelle y'umwaka twabonaga ariyo nziza kurusha y'umwaka ushize? Umwaka ushize ari ukuntu twabonaga irimo yo gustragoringa atirerere. Ese ikibazo Gasogi wewe nkawe umufana kandi urebera ikipe hafi, Etincelle ifite ikihe kibazo? Ese ni umutoza? Ese ni ubuyobozi? Ese ni abakinnyi? Ikibazo kiri hehe muri Etincelle gituma Etincelle iri ku mwanya wa nyuma kugeza ubu ngubu? No kuvuga ngo iyo ngeze kuri Etincelle hari ikintu bita kubanza gutekereza cyane, kuko Etincelle imaze gusohokana nayo cyane bishoboka pe. Ndabibona wararize kuri match ya Rayon Sport. Match yakubabaje yakurijije. Ntabwo narize kubwo kuvuga no buryarya cyane. Ntabwo byari uburyarya, byari ikipe bita Etincelle. Kandi pe mbivuga mbikunze kandi nabivuga mbifiringa, kuko mba nzi neza ko ikipe ngiye kuvuga ni ikipe nakuze nzi neza ko hari abatubanjirije, hari abasaza twakuze tuzi neza nka Bandenjeng, ba Jules Garçon Bombo, ba Idi turamuzi mu bintu by'amatara, dusigaye urimba ibisopi nyine ni benshi, abitwa ba Gakono, Shaure muvandimwe nahari na Imana imworohereze, igikomeza kumuhereza gukomeza kunesha, kuko n'ubundi hari umuntu ukunda guhatana. Mu by'ukuri ngewe wenda ndi mu kirenge cyabo, nta nubwo nari nanagera 1/2 mu byo bafite, ariko kugeza uyu munsi wa none mpamya nashidikanya Etincelle urukundo nyereka basi ngewe nuko nta n'ikintu mfite, ariko mbaye ngifite gitoya naba mfite, nizera nashidikanya nkahamya umva mbikuye ku mutima ko ngiye mfite kuba nagenda nkahereza ikipe yanjye nkajya nyihereza icyatuma ihora inyereka ko yishimye. Ibyo twese tuba tubyifuza, ahubwo aka kanya aho twagiye rero sasa turebe ikibazo Fazare ifite umukino umwe yatsinze Gasogi, naye kayitsinda Kigali, nabwo nanjye nari ndiyo kuko yari match nabyo inakomeye. Twatangiye dukina ari intambara, umuntu bita Mukokotya pe yatsinze igitego cyiza nk'umwataka kabisa, yazamuriwe baro na Papi, yaturutse kwa Papi baro, ayibonye yaturutse kuri degaje renga aba defense. Umuntu bita Mukokotya nawe atubera umukinnyi mukuru mu mutwe, garde yaje gutya Mukokotya muzamura na baro arahirenza ibyo twarabibonye.
ikuntu mvuga nyine nayo yari match y'intambara. Twaragiye turakina igitego nubwo cyari kigiyemo habayemo ibintu byihatana kuri Gasogi sasa. Twariye carton jaune 7, carton rouge ya Sumaili Moro. Iyo win nayo nubwo twayibonye urumva twari twahatanye kugira carton jaune 7 ukagira rouge imwe uba wahatanye ugakomeza ukanamba ku gitego kimwe. Mu byukuri ikipe bita Etincelle tuhise tuza nyine se twinjira mu bintu by'ukuntu bagenda bakina. Etincelle dufite abakinnyi beza. Niba ufite umukinnyi nka Mukokotya tumuzi muri kipe zose za Sunrise, muri Mukura, muri Sunrise, mu byukuri tumuzi ari wa umukinnyi urangiza sezo utari munsi y'ibitego 8. Yego. Tukagira umuntu bita Sumaili Moro muri 2022 ni umuntu waduhaye ibyishimo muri Etincelle. Yes. Tukagira umuntu bita Sajati uramuwinga uramwana Sajati muri Munajari. Tubanze tuvuge atake na Ribi. Tufite Frank yafatanyije n'umuntu bita Jideo na Jideo na Moro. Turaza kubigarukaho impamvu Frank adakina. Sajati byose turaza kubivuga nta kibazo. Ndabanza mvuge atake nyine ukuntu bimeze duhite tubona ko ikipe zo duhanganye nazo ntabwo zifite n'abakinnyi nk'abo dufite ariko turebe ngo ni iki tubura. Tufite atake irimo Sumaili Moro, Mukokotya, Frank, Sajati wa Petit Frere muri Muna Omar. Hakabamo n'umurundi mushya bita Rajab. Tukagira aba wing dufite Semere. Tukagira Sajati, Petit Jihad. Chiza Hussein abameze nabi hari imbere. Bakibongi, Ibra urakoze cyane. Kinyonki bayimani. Tukagira abana bose. Nani aba wing. Uramujama umukaseri Tamaki ni umukinnyi mwiza ariko na n'isane twari twabona ubwiza bwe kubera ko turi muri equipe ifite irajagaraye umwiza wese azagaragara nk'umubi n'umubagaragare nk'umubi n'ubundi tu kubera iki tukagira tuturutse mu poto Dennis umusimbura we Musa buranura mu Petit Frere pass nubwo bamwirengagiza ariko nafite impano. Impano kuba ifite yarayifite ariko ntabwo igihe cyo cyari cyagera ntabwo mvuga ngo ngiye guhita mupanga nawe umuntu ariko mubombara nawe ndamubara kuko azayiriye nawe agemo kandi agira igihe cyiza mu gihe cye. Tukagira defense Papi na Jideo abo bantu tukagira Awadi w'umusimbura mwiza kandi uwo Papi na Jideo na Awadi abo bantu bari barimo no muri sezo yabanjirije ni yabanjirije kuri. Tukagira Amani, tukagira Desai, tukagira Yves. Mu byukuri iyo Etincelle ni ikipe igaragarira amaso y'abantu ko ngiye mu byukuri ngiye sinangobesha kuva natangira gufana Etincelle nubwo tutsindwa gutya ngiye ninjira muri stade nzi neza ko turakora akazi aho mugatangana ndi kubona turi gukubitwa nkaho nta cyabaye nkaho wagira ngiye. Rero ubutumwa nahereza abafana n'ubuyobozi deja n'akarere nako kabyumve turi mu kipe turi mu rukundo. Tuba twagiye gufana kugira dushake ibyishimo, tuba twagiye gufana kugira dushake umubabaro, ariko urakababara ubona ko ibyo wagiye gushaka hari icyo cyari bigiye kugeraho byabaye. Nk'ubu urugero kuri Arsenal na Fulham ndatanga urwo rugero kuri Rayon Sport na Etincelle. Reka metendeka kwinjira mu Bwongereza wa mugani. Etincelle na Rayon Sport ubwayo ikubwira ko twakina yino shampiyona 2024-2025 ikipe yatugoye bishoboka ko yaba ari Etincelle. Wakwibaza niki ikipe yarakinnye ikina neza ubona ko ikinana n'umutima kabisa, uwo basimbuje akajyamo ameze nk'uwari urimo. Abafana natwe tukanezezwa n'ibyo bakora, ntabwo twarebye ngo twatsinzwe, twarebye aho mu bintu bakoze turavuga iyi Etincelle kano kazi tukoze nta kipe izigera ipfa kuducika, ariko ntabwo byarenze kabiri twagiye dukubitwa nkibaza. Ariko na nisa ingaruka dufite bizagorana kubona undi muntu bita Kipasa muri Etincelle. Kuva Kipasa yagira uburwayi rwose kuko Kipasa njyewe nagiye nkurikirana amakuru yari wa muntu n'umwiryano uri muri Etincelle. Kipasa ntago yawubagamo, yawugendaga kure, ibyo akora akabikora bikunze,
uretse rimwe nayo yashatse kudutenguha, ntabwo twavuga ibyiza ngo twibagirwe n'ibibi. Kuri match ya Marine njya ntibuka ko yari yasizeye ngo batari bamuhereza ku mafaranga, ariko umwana abeshwaho no gukosa agakosorwa. Iyo ubaye umubyeyi mwiza, iyo umwana ahanwe akagukundira kongera agasubira mu bawe, biba byiza. Mu by'ukuri yari yakoze iryo kosa, yatandukiriye, turavuga ati gute Kipasa yemeza ko ataraza gukina match ya Marine kandi abizi neza ko ari derby dufite. Ariko ntabwo byarenze kabiri, we na Jideo baragarutse asaba imbabazi, nubwo Marine yadutsinze ibitego 2, ariko mu by'ukuri Kipasa na Nisa icyuho cye kiracyagaragara muri ETSR. Nisa arabakinnyi ngemura nabo bakambwira ati uriya muntu ari mu bantu batugora. Bitari ibyo kuvuga ngo nibyiki. Kipasa mu kibuga yarakinaga ukabona nyine afite ishaka, akavuga ati uyu muntu abo ikipe menya afite urabona umupira wo kuzamuka, duwere zose yazibagamo, kuzamuka mujya hejuru. Kipasa yarazamuka gukibaza se ni bungana gutya, mwavuga gucenga baro, we ari uburyo noneho yatangaga baro. Mu by'ukuri ukavuga dufite tala. Ugasongeye reka singuce mu jambo, abakinnyi Etincelle pe ifite abakinnyi beza, ariko njye akakanya icyo nshaka kumenya ko ikipe ifite abakinnyi beza gute umusaruro ari nkene. Etincelle arimo ibihe bibazo. Njyewe naraje mvuga ahangaho udutsiko turi muri ekipe twa bamwe na bamwe, bari ku ruhande rw'abatoza, abandi bari ku ruhande rw'abakapiteni, abandi bari ku ruhande rw'ubuyobozi. Harimo utuntu tw'udutsiko kandi ndakeka nawe nk'umufana hari utwenda ugenda wumva. Ese ekipe ikibazo ni ikihe? Ikibazo cy'umutoza wa mbere. Umutoza wa mbere izi saha ntawe uhari, sinzi ngo umutoza ari hehe. Si umutoza byagenze bite? Ese ayo makuru ntayo waturusha nk'umufana uri hafi y'ikipe? Ngewe makuru mfite ni uko kuri match ya Musanze uriya mutoza babaye bakizamuka ahita afatirwa ku bitaro, bamusiga ku bitaro, bandi barakomeza. Mu by'ukuri uriya mutoza ntabwo yagize ibihe byiza muri Etincelle, ntabwo yagize ibihe byiza, kuko ndabizi neza kuri Marine yaratsinzwe, kuri Kiyovu aratsindwa, urabyumva? Bese ngiye ibyo byose ndabyumva, ndagira nyine ndamwereka. Ariko nyine izi sada ndabiguhereza byose muvandimwe. Kuba wamamagaye ndabiguhereza kandi ndabiguhereza uko ubyifuza pe. Ni ukuvuga ngo ikipe ntabwo yigeze nyine yafashe ibintu biremereye kuruta uko yakabaye arimo. Mbese ni nko yarafashe ikisi. Nk'ubu ngubu tuvuge ni urugero, mfashe ino telefone nkafata n'indi ngaterekaho ino tasi, mu by'ukuri iki kintu gishobora kumeneka kubera ko ntabwo mfite uburyo bwo kugifata. Kugira rero ngifate neza nuko ndatereka zino telefone hasi. Bishatse kuvuga ngo twari twamwikoreje umutwaro adashoboye kwikorera. Noneho umutoza no kuvuga ko adashoboye. Etincelle itari ku rwego rwe. Ntabwo yari iri ku rwego rwe, kuko ntabwo Etincelle yaramuremereye, ntabwo ari yo kipe yaragakwiye gutoza. Kuko n'amakuru twagiye dukurura ntabwo yari umutoza, uretse byandi byo kugenda nyine bakavuga ati uyu muntu arashoboye, abindi byo kuba muri Sansi Burundi. Ngewe bambwiye niyo makuru nagiye nkurura, ntabwo ngewe mbizi, nawe ntabwo ubizi neza. Muri Etincelle ibyo twakiriye ni ibyo tubona. Ntabwo ngewe mfite ubushobozi bwo kugenda kwikoma, kuko nimba bamuzanye, kuko hari igihe bazanye umuntu wenda twebwe ntibitugwe neza ariko ugasanga afite ubushobozi. Rero bishatse kuvuga ngo Etincelle kugeza uyu munsi wa none wijya kure. Iyo umutoza wa Etincelle naramukurikiranye, yari umutoza uraho ariko udashoboye. Etincelle nkurikije pressure yayo, abafana bayo, uburyo igomba kubaho, uriya ntabwo ari umutoza twari dukeneye muri Etincelle wo kuza gusimbura uwari uhari. Mu by'ukuri burya tugitureba Etincelle iragoranye cyane ku batoza batarabinanga. Twebwe nibyo nakubwiye, Etincelle ni ikipe y'abafana, babyanga babyemera. Izi zareyo Rwabutabura ntabwo ari abafana, ni abantu bari aho ngaho nyine bampaye nibatamereza ndahindura, nibatamereza nta kintu. Twebwe turakunda, dufite urukundo rw'ikipe, ariko urukundo dufite ntabwo abo turwereka barubona, ntabwo barubona, ahubwo bakinira mu byishimo byacu. Bishatse kuvuga ngo nubwo twakwirengagiza kajana, uyu munsi wa none Etincelle ifite ubushobozi bwo gufatwa n'umuntu bita
Beki mbese muhereza abantu bacu yamfite n'amakuru yuko bashobora kwisubiza Rajab se urabizi baravuze ati amakuru ko bagomba kwisubiza Rajab kandi njyewe ndabona nta n'ikibazo kirimo yes bitewe nuko uwari uhari Rajab Yari hasi cyane. afite n'imibare myiza kuko muri iriya sezo mu by'ukuri uretse Kiyovu Sport gusa yadutsinze yasize ya 22 yego na gatatu ejo bundi uretse iyo AS Kigali yatutwaye nani Kiyovu yadutsinze ariko izindi zose zarazaga zikavuga ati twahuye n'ikipe. Hari ikipe bita Rayon Sport yo noneho ku bwa Rajab yo yaravugaga ati icyaduhereza basi Rajab akarwara agira iki. Mu by'ukuri yaduhaye ibintu ngiye n'ikintu nkundira ko Rajab buriya yanga ibintu by'amatsiko, ntago akunda udutsiko kandi ntago avugirwamo, afata umwanzuro. Ibyo rero niko bigeye ko bituma nibyo njyewe ntago mfanye Etincelle imyaka myinshi, ariko mu by'ukuri igihe gito yamaze muri Etincelle banga umuntu bavugiriramo. Kandi mu by'ukuri niba wampamagaye ngo nze ngukorere ikintu nuko utagishoboye, njyewe rero kuko wampamagaye ndakigukorera umembere ko nakigukoreye. Nikinanira ndarekura, ariko igihe ngifite ibyatuma nkwereka ko nyibishoboye ntabwo ushobora kumagaritsa mu byo ndi kukwereka ko njye nyiri wa muntu uwo wazanye wo wifuzaga ko ndi kubikwereka. Ni ukuvuga ngo njyewe amakuru nagiye nkurikirana Rajab yazize ko ari wa muntu utavugirwamo, azira ko hari make zimwe na zimwe bamubwira ati ngo urazitanga akababwira ntabwo bishoboka. Ntabwo mpari ibyo bintu ndabizi, kandi koko uribuka tureba match ya Etincelle na APR abafana bakanga kuvuza ingoma ngo Etincelle yagurishije match. Icyo kintu urakibuka? Ndakibuka. Kimwe kuri kimwe Ismaila Mora ari ku kigombora. Yego. Rajab yabwiye abakinnyi muri vestiaire arababwira ati ninde wababeshya ibyo bintu, muze mu kibuga mukina uko musanzwe mukina, mutsinde mubone prime, nibyo bintu muhemberwa. Nta muntu tutanagiye kure Etincelle ngiye nyivuzeho kubera ko n'ubundi ngiye ishobora no gutuma wenda mvuga ibyatuma nangenda nkanafunga. Bareka ibintu by'udutsiko tuhagarare. Abakinnyi hari abakinnyi bari mutoya umukuru bose bari mu kazi kamwe, bubahane. N'ibintu by'intambara biba ku kibuga nibamara kubahana gufatana mu mashati bagahana bamwe, ibyo buya nibamara kubahana ntabwo nabo bavuga nabi, kuko ejo n'ejo bundi bashobora kubyuka bakaza bakaduhereza ibyo twifuje. kugira ngo ubuyobozi akakanya ubuyobozi bumenye ikibazo gihari na perezida n'abungiriza bagirana urukundo. Nibagirana urukundo mpamya nashidikanya umutoza wari wese tuzaba dufite n'abakinnyi ntabwo bazigera bahura n'ibyo bibazo. Gusa icyo twamaze aho inzovu zirwaniye bavuga ko inshishira arizo zihagwa, zikahagwa zizize ko zatimbaguranye za nzovu. Bishatse kuvuga ngo iyo bagiranye ibibazo akarere n'abayobozi n'abaperezida mu by'ukuri abakinnyi biragenda bikabageraho, ariko ntabwo umukinnyi, ubutumwa mpereza abakinnyi ba Etincelle, ntabwo umukinnyi buriya mu kavuyo iyo uri umuntu ufite mu mutwe niwe uprofitira. Ikintu cyose kijagara njye niba njyewe nzi wenda ni urugero njye nkata ibirahuri nkabifunga, njye niba nje nkasanga iyi nzu turi kugendana umuntu wafunze ibirahuri wenda hari ikirahuri kimwe kitameze neza kandi twarakoranye, mu by'ukuri njye nkaza wenda nkavuga ati iki kirahuri njye uburyo kimeze ndakiguhindurira kandi nkakiguhindurira kuko njyewe bindimo. Iyo mutsize ngo konfirimi aho ngaho byanga byakundongeza ku wundi. Akavuyo kari muri Etincelle guta abakinnyi bagashira mu matwi kandi bari mu kazi, ahubwo abakinnyi bakagombye kujya bareba akavuyo barimo bakavuga ati burya ahangaha muri kano kajagari niho nzakura ikipe ikomeye kubera ko njye nakoze ibyo nsabwa. Ahubwo usanga abakina bagenda bakajya muri ka kavuyo n'abadakina nabo bakajya muri ako kavuyo, ugasanga bose nta na kimwe bari guhindura. Bishatse kuvuga ngo twebwe tukijya ku kibuga turi abafana, ubuyobozi bugashwana, abakinnyi bakagirana umwiryane ngo ninyina neza ntabwo biritirirwa njyewe biritirirwa uyu n'inkoriki ntabwo ndarebwa. Ibyo njyewe nibyo nakomeje kurwanya, ari nayo mpamvu mu mifanire yanjye
na rwa rukundo habamo na emotion ugasanga no kurira na analize kubera iki nko kuri muhazi yewe ibintu byarandenze ngombwiza ukuri ibi bikipe idashobora kugera no muri sirifasi no muzamu mu by'ukuri biterwa n'iki byarandenze n'amarira yashatse kuza ikintu iki nicyo cyamfashe ariko nararahiye ntabwo nzongera kuririra eteseri ikifite akavuyo kangana gutya aka kavuyo rero ikintu cyiza ndi kubona ari akavuyo katewe n'abatoza n'abegereye abakinnyi iki cyiza ndi kubona ni uko njyewe uko mbibona Rajabu yagaruka muri etenseri oya muri eteseri hasabwa abantu basibye umupira akarere ngenda cyavuga ku karere akarere nago kakagombye kugirana ikibazo n'ubuyobozi ngo nikarangiza kumve ko baraza kwiturana kujya mu marembo kuko iyo byagenze gutyo niyo eteseri yagira ibyiza bingana gute turakomeza tukitwa ko turi abantu twita bazarembo niyo mpamvu niba baba bari kumwe bagashira hamwe twebwe bafite ubushobozi bwo kuza nk'akarere kuko akarere ni abaturage nanjye ubwanjye nubwo meze gutya banyegereye bakavuga ati tanga amafaranga 200 ya etenseri kugira ngo turebe ko twashigikira ikipe y'akarere niturangiza tugura abakinnyi bashoboye n'abarimo barashoboye ariko turebe ngo ni ikitwa erema tukubaka ikipe ikomeye ku buryo natwe tuzagira ya kipe y'abakunzi twe turakunda gasa ariko aka kanya ntago mu bibazo dufite cyane muri etenseri ku gutsindwa kwa etenseri biri kugwa cyane ku bukungu bw'ikipe kubera yuko niba etenseri kugeza izi saha yaba inafite ikirane cy'abakinnyi ntiyarenza ukwezi kumwe ntago biri ku bukungu bw'abakinnyi kandi na Rayon Sport bibamo twebwe kugira unemere none ubu ngubu nicyo nashimiye ubuyobozi bw'iki gihe nta mukinnyi n'umwe bafitiye ikirarane ubu ngubu ikihe kiri kugera bakabahereza amafaranga ku gihe haba harenzeho iminsi 4 n'itanu ubwo rero kumva ko ubuyobozi bukora ibyago abakinnyi ahubwo abakinnyi n'abatoza abakinnyi yavuruguvuga irimo niyo dushaka kugira ngo ivemo hari ikipe ibiri muri meforme ariko mwese mutari mu bihe bibi harimo abazima abatari bazima rero bangiza abazima abo bazima rero bo ntabwo baba bagomba kureba babandi batari bazima kora ibyawe ejo n'ejo bundi uzisanga mu kipe runaka ari nayo mpamvu Jideo ari muri Gor Mahia muri Kenya bari bararangije kumureba ariko ajya no kugenda na za Rayon zari zakomanze gute Marini tubonamo umukinnyi muzima ariko ikumva ko yamudukuramo ubwiza ibyo irimo twe ntabwo twari dufite vuruguvurugu njyewe Gasogi nitujye kure hari irushanwa bacamategura rya Kivu Precision yes uyu mwataka w'amagaju Serafi ntiyari mu irushanwa ni Gisenyi urakoze cyane Basuru seri mu bantu bategura irushanwa CSG Etenseri gute umukinnyi nkongo ava Gisenyi akaba yarisanze mu magaju reka no kujya kure hari n'umwana ukinira ikipe ya Bugesera avuye muri Vision umwataka uraho umwataka ndamubona yitwa Jojo umukongomani uriya twari dufite ubushobozi bwo kumugeraho kuko ikipe Vision umukinnyi wese uri hano dufite ikipe Vision Jeunesse yitanga Petit Frère iterwa inkunga n'akarere uyu Jonas uri muri Rutsiro yasheje muri Etenseri yaduciye mu maso nese kuki dufite ariko cyangwa cyo dukeneye n'abantu bo bazi umupira tiuma nacize umupira SG z'umupira uzi gusesera ibintu by'igifu bakireke ndakubwira uyu Serafari mu bakinnyi bambabaje kuko umuntu wamujyanye mu magaju kujya kure ura wagiye muri Mukura Jordan reka tureke Jordan umuzamu waje muri test muri Etenseri waramubonye wafashe match Mikali ya Gorilla w'umukongomani wakinishaga imoso uriya ni ngewe natozaga ikipe ya New City ura niyo muzamu wafatiraga New City uri kubyumva ura muzamu ngewe nabwiye Basuru ndamwinga igicuro zinga ariko ajya kuvuga ngo nta byangombwa afite gute kandi umukinnyi akubwira ko ibyangombwa bifite buriya reka mubwire ni ibintu byavuruguvurugu Imana yaratubwiye nimubura ubwenge nzabata abo abakinnyi bose bakinyije Kivu Precision babacitse Imana yaravuze nimubura ubwenge nzabata ariko mu by'ukuri mu byo dukora tubikore tubikunze kurya birakwiye ariko mbere yo kurya banza ushaka icyakujyanye ubone kuvuga ati icyanjyanye banza ukore icyanjyanye ndabona kiri mu nzira zo nifuje cyangwa n'abamamagaye umuhamagaro bamamagariye ubu tuvugana nababwira ati niyo nanarye ntago bazigera barebaho ariko twebwe njya nkunda kumva amakuru
abacu bo baza bafite igifu imbere ntibarebe ku kurusha byishimo byo bagiye by'abandi kwangiriza by'abaturage. twe ni gute tuzakunda kandi dufite abantu batifuza ko twakwishimira ibyo twagiye kureba? Ni gute? Ngiye rero buriya n'icyo navuga kuri ibyo bintu byose Gaso, Yego. ni uko Etincelle agakwiye kujyamo abanyamupira kandi bakaza badashyize igifu imbere kurusha ibyishimo by'abantu. Ngiye ngiye hariya ewana njyewe uyu ni umukinnyi ntago muzi ahantu yakinnye, njyewe kubera ko ngewe tuziranye nanjye mfite icyo gihe tuzareba uwo mupira wa Etincelle. Ariko nyamara mu mbere Bekeni cyangwa se Rajabu barebaga umukinnyi ko na Rajabu nawe hari abakinnyi bamunyuragaho nk'uyu Jido wagiye muri Gor Mahia. Twe tuvuga ukuri tutirengagije ko hari n'ibyabaye. Nawe Jido yaramunyuzeho ariko nubwo yaramunyuzeho habaye igitsure cy'abafana. Jido buriya yagumye muri Etincelle kubera igitsure cy'abafana kandi n'umutoza birangira mukunze. ubu kuvuga ngo ubwiza bw'umukinnyi ari nayo mpamvu njye mvuga ati Etincelle kuko ari y'abafana bareke kujya bihererana ibintu. Abafana bavuga ikibazo bafite, baduhereze natwe ijambo, muvuge akarere kamenya ibibazo ukunda kandi mfite n'ibitekerezo nshobora kubahereza. Kugeza uyu munsi wa none muri Etincelle ntabwo ari igitekerezo cyose nshobora no kwinjira muri Etincelle muri bara bakinnyi nkababwira abavandimwe ikibi muhura nacyo mba ndi kumwe namwe, imvura irabakubita nanjye ikankubita. Mu by'ukuri ntacyo ntabereka ko mfite n'ubushobozi nakwinjira no mu kibuga nkakora iki nanjye ngakina, ariko kuko ntabwo mfite ndi umufana n'amahirwe banagira ntabwo ngiye batsindwa ngo ncike intege nko kuri match ya Vision. Ntabwo waba warafanye Arsenal imyaka yose, amasegonda 20 twari turi igitego, ariko mu by'ukuri n'abantu b'i Kigali barambwira ati hari umufana wa Etincelle tubona imvura ibiri no kugwa ayirukanka inyuma kuri Vision imvura yaraguye yirukanka inyuma igitego kiraboneka. Mu by'ukuri iyi Etincelle ari igihe nshimishije ariko hari n'igihe mbabaje. Bishatse kuvuga ngo njyewe Etincelle bari abakinnyi buno babaye inshuti zanjye, mu kumara kuba inshuti zanjye ku buryo nemere no kubabwira ati mumbabarire basi nk'iyi match ya AS Kigali niyo ya Etincelle kwa kabiri bakavuga ati njyewe gutya bimeze mumbabarire. Njye nababwira ati nicyo naba mfite cyari cyo cyose nangereza kuri Etincelle kugira ndebe ko twese twahora twishimye. Buriya abantu bari kumwe bagomba gushira hamwe, ariko yabayemo abantu bajya ku ruhande bakavuga ati twe turi hano natwe tugakora kacu gatsiko. N'ubu ngubu umwana bita Ayman iriya ni imari iri muri Etincelle, ejo bundi niyigira mu zindi kipe ati drama ngenza abana bagiye bacika Etincelle gutya bakina i Kigali babareba. Nagira ngo tubiganireho. Etincelle uriya mwana Ayman mu by'ukuri nibareke kuzajya bamwiteho nawe, ariko nawe ndamubwira akantu kamwe nawe yiyiteho, ntategereze ngo ko baraza kumukorera buri kimwe kuko nawe amaze gukura, ahubwo we bajya bamuhereza atana 20 minutes umwana agenda azamuka. Kiraho n'urugero rwo kuri Bob ukina muri Marine byatangiye ari 20 minutes sezikurikiye abatitire. Murakoze cyane, umwana azamenyera gukina gute gakina. Uriya ni umupeti dufite ejo bundi izi za APR zamuhamagara bitewe nuko Ayman njye mufata nka Neymar. Afite ubudahangarwa ku mupira, afite ubushobozi, afite impano karemano. Ibyo akina nk'ubu urugero kuri match y'abapolisi ejo bundi hari tsindaga ibitego kabisa ubona ko ari iby'umukinnyi ufite mu mutwe. Kubanza kukuryamisha kuri rumwe rwe ararusha. Ari na match mikari ya Polisi Kigali yatsinda igitego kuntu yeriminye Ombolenga. Amamya nashidikanya ashobora kuba azamura gutya telefone azamuye urufunguzo agahita abona yiraboro yo kujya gushaka kuvunura mwana. Ariko umwana muto yamweretse ko ashoboye. Mu by'ukuri bamuhereza igihe, ariko naye mu gihe bazamuhereza azakibyaze mu musaruro. Abana bose babiteho. Awadi ni umukinnyi mwiza, ni umusimbura mwiza wa Papi naye ni mu gihe cyose naye aba afite ikibazo Awadi yakagombye kujya ahabwa umwanya ko Papi ni grand frère. Papi ni umuntu akina n'ishaka. Mu by'ukuri Etincelle yabaye yakane Papi yari ayirimo kandi yari ameze neza, kandi Papi twashakaga ubu ngubu babiri muri ibyo bihe. Ahubwo Papi njye nka mukuru wacu bamuhereze agaciro ke, bamujye bamushira hanze gatoya. Awadi bamuhereze igihe
kuko ejo n'ejo bundi papa azavamo ariko avuga ati nsize petit frere mu kibuga ufite ishaka nk'iryo nari mfite. Ariko se bazajya kujya kumufata papa ari uko asezeye, uriya mwana azakina umukino gute? Akuribuka yuko kuri season ya Rajab uriya mwana yakinnye match nyinshi. Aho rero niho yakinnye match za Rayon Sports zombi ya retour. Yego niho ndi kuvuga kino match za aho pe niho mitamera mvuga ati Etincelle kuko ari ikipe y'abafana iyo ukinnye nabi ntabwo tureba ibyiza wadukoreye. Mu by'ukuri nibareke kuzatuma tuvuga nabi bari abana kandi bafite ibyo bashoboye. Sajati muri season ishize umwana watsindaga ibitego ariko ubu ngubu no kubona iminota 10 biba bikomeye. Oya niyo minota 10 yari barakubwiye bari abana ni ba petit frere nabo nibakorana ishaka bakiri ikintu bita competition buriya nicyo cyambere. Ariko hari ishari ryiza hari n'ishari ribi. Buri ishari ryiza no kureba ari yateye imbere ariko nubwo yateye imbere twakoranye ibimaze kimwe. Ese nirihe banga yakoresheje kananye nkoresha imbaraga mu by'ukuri dukora umurimo umwe. Ariko ndabona ngiye uko nari imeze muri uriya mwaka ntago ari komeza ubu ngubu kandi undi kubona uri kugenda uzamuka basi aho uzabona namanutse ujye umfata akaboko nzamura. Ariko ibyo bintu ntabwo biri muri Etincelle. Buri umwe bashaka kwikorera ibye kandi ibyo bye bizatuma twebwe bafana duhura n'ibibazo gusa. Amarira azahora ari amarira abandi bari mu gukora ibyabo. Etincelle mu makipe afite abana bakiri bato bashoboye kuba bakina umupira ariko badahabwa amahirwe. Hari umwana bita Anselme na urakoze cyane. Anselme nawe yaranyiniraga muri lisansi afite kandi muri match mikare zose bamushiramo. Urakoze cyane. Nanjye naramutoje gute bamwima lisansi. Mwana wazamutse avuye muri Nyanza mu cyiciro cya kabiri. Umukino wose maze kubona no muri deka bakora hari uburyo bafata match bakazigira nyine ngo gasanga nko muri myitozo bafashe equipe imwe n'inde equipe peti mu buryo bugaragarira amaso y'abantu mu myitozo abagaragaza ko afite ubushobozi. Niba ari yo squat nawe yanayitera ubu ngubu aho bigeze ariko nagashaka gutera iyo squat gute bamwima lisansi. Afite icyizere ndafaze retour umutozo uzaza hari imyanya isigaye muri Etincelle ifite imyanya bazigere bafata bano bana bacu ngo babatererane bazabakuze. Gasogi ibura rero twanzura neza tunasoza icyo twagakwiye kwanzura kuri ibi bintu. Akarere umutoza agomba kuhinduka kuko uwa mbere we ndakeka inshingano yataye akazi, ndakeka mu nshingano tutazamubona muri phase retour. Icyo rero twagira abatuzani bashaka undi mutoza kandi umutoza uraza abakinnyi bose abahereza umwanya barebe amenya ati uyu mukinnyi ashoboye iki yashoboye iki. Utwo dutsiko turi mu karere kicaze na komite bicare baganiza abakinnyi bababwire yuko equipe ni famille n'umubano mwiza. Urakoze na passe muri la saison yaradukiniye ariko kugira wumva passe muri munabura kugira wumva urwego ibintu biriho kayabonye match nyinshi baragenda bakabicaza ahubwo ibyabo bakabyangiriza kandi babifite kuko ntacyo bafite cyakivugira bigatuma nabo biyicara bakavuga ati icyo bazamamagarira nzajyamo. Uni handi ujya kubona ukabona nje niyo naba nshoboye ukamamagara ununguye nshobora kugukorera ibyo utagagombye kuba nagakoze ugatuma ngaragara nabi imbere y'abandi bantu ugatangira ukagenda ukavuga nari narabibabwiye uratubwira iki kandi ari wowe watumye ngiyewe mba mubi kubera ko ubute mind yanjye warangije kuyangiriza. Urumva Gasogi ngewe ku kiganiro tugiranye rwose ubuyobozi wabudukurikiranye akenshi abayobozi b'akarere barabireba abaperezida ba Etincelle abafana ba Etincelle. Ngewe yaba nta mukinnyi ngirana nayo ikibazo nta mutoza Etincelle tuziranye ngo twagiranye ikibazo. Ibi tuba tuvuga twese ni ukugira ngo tubone ibyo byishimo. Etincelle ntago tuyanze. Ngewe ndanagarutse kugira wumve noneho ibintu binariho n'abafana abafana ba Etincelle mu by'ukuri turangwe na discipline ikinyabupfura ishaka umurava. Ibyo bintu nitubigira ikipe tuzagira ikipe nziza kandi byo gutuka abakinnyi. Ubu tuvugana ngewe ndongeye mbigarutseho dufite abafana batuka umukinnyi ariko ntabwo umuntu atangirana ishaka ari igihe utangiye nabi ariko ukagenda uzamuka. Gasore ndanaguciye mu ijambo wigeze kuza gukinaho umupira kuri match yara kuri stade abantu bakata ibirahuri ntabwo usanzwe ukina umupira uri umufana. Yego
wakinnye iminota ingahe wavuyemo ku munota kangahe? Mu by'ukuri ngewe ntabwo ndi kuvuga ngo wenda ndi kwivuga cyangwa nini na nini, nje nibwo nari mbonye ko ari biruhanya baba barimo. Umupira uraruhanya, uranagoye. Iminota 17 umutoza bita Yves Dinyo uritoza abana bato niwe wari watubereye umusifuzi. Yari match ikomeye kuko yari match y'abagaka, hari abantu bakata ibirahuri mu gace kamwe, natwe tukagira agakundi kacu. Urumva yari nka derby. Twari twanateretseho mu by'ukuri. Iminota 17 kandi ekipe iyi kipe yacu nyine bari bavuze ati Gasogi nk'umuntu uzi by'imipira niwe turagenderaho kugenderaho 17 minutes iminota 17 mu kuri kw'Imana ndarahiye umuhose yari amaze gutonekara. Bambwiye umutoza kocha kwako ngenda mwita kocha na yewe tumaze gukina iminota ingaho ndi kubimubwira turi no kwirukanga gahoro gahoro ni 17. Mu by'ukuri nari nzi ngo tumaze gukina 35 minutes. Iminota 17 nahise mubwira kugira wumva urwego ibintu birongeye kwegera kapitene mubwira ko ngende umufana na rumwe negere kapitene Yusufu yawana mu by'ukuri ngende umufana ibintu mwaniretsemo ntago ari ibintu byanyu. Arambwira igihe cyawe nicyo dukeneye, arakomeza narapushinga muri ako kanya bakora contre attaque yanjye. Wallahi gardien yankuriyeho umupira ipoto siri bari meze gutya hano umurongo nurengaho gatande igitego gardien yaraje nkuraho umupira abantu baramwomereye ngo twatuzi ngo kizi ibintu byo ndavuga ati niyo mpamvu rero nk'abo wahuye nabyo abafana bagiye bagira subira, bagiye bagira kwihangana, bihanganira umukinnyi. Niyo mpamvu ngewe ibi byose biba bishoboka. Uyu munsi wa none nta mukinnyi uviwe yagamije kuza gutsinda. Uyu munsi wa none nta mukinnyi uterura akaboko Gasore ngo ngwino tugende muri stade ujye kumfana. Nta nubwo Gasogi nafata akuboko umukinnyi ngo ngwino ugende kunkinira. Ahubwo twese duhurira muri stade. Ubu ufite umurimo wawe nanjye mfite umurimo wanjye. Umurimo wanjye ni uwuhe? Twese icyo tuba duhuriyeho ni byinshi. Umurimo wanjye ni uwuhe? No kuguhereza courage, morale. Gutera ikipe ya Etincelles abakinnyi aribo bahereza courage abafana, kandi abafana aribo bakagombye guhereza morale abakinnyi. Dushobora gutsindwa ariko tugatsindwa tubona buriya ni resultat ya Rayon Sport ibona abafana babuze muri stade ni yayibona. Urakeka ko 60% abari abafana arapusa. Njewe nakubwiye ati Etincelles nabo nanakubwiza n'ukuri uyu munsi wa none bashobora kuvuga ataho kugira twinjira muri stade tubona umurindo wabara abafana benshi babonamo Gasogi kuko mu bibi no mu byiza aradushigikira. Mu bibi mva mvuze ntago mba mvuze ati ni ibibi, ibibi ntago ngiye kwa kundi batsinzwe igitego ngiye guhita niyakira, ni ibintu bimbamo ugakomeza. Ngiye mpita mbahamagara nkabwira ati ndacyafite courage, namwe nimucike intege. Uko badutsinze igitego niko dufite ubushobozi bwo kwishura tukanatsinda. Mu by'ukuri iyo mbabwiye gutyo bituma bapanika bagapushinga. None handi ngewe unafata n'umupira abandi bicaye bacecetse, nge ngakomeza ngaguhereza morale, kandi bagukuraho umupira ngakubwira nucike intege ari tugende ewana dukomezanye, ugatuma unyereka ibyo nagushatsemo. Ariko Etincelles dufite abafana batuka abakinnyi, kandi icyo gihe uri gutuka umukinnyi barangije kumwica mu mutwe. N'abafana barumva n'abaperezida b'abafana ngaya abafana batuka umukinnyi, nkagaya abakinnyi bashaka kumva amabwire y'abafana. Uri mu kazi aragututse ariko ntago ariko bose baragutuka, harimo abeza harimo ababi. Bajya bavuga ngo umukobwa bumwe agatukisha bose, ariko siko bose abari babi. Mu by'ukuri nje nshobora kuba naje mfite agahigo ko kuba nagutuka, ariko arafite intego yo kuguhereza morale. Gute ushaka kumva ngewe uri kugutuka? Twembi dushira hara ku munzani nge na ari, nurangiza uvuga ati Gasogi reka nze mukase nezeze ari. Ariko nushaka kuza kurwana nanjye, hari igihe bambwiye ngo Yves yaragiye arwana n'abafana, ashaka kurwana n'abafana. Yves afite iyo ngeso. Yves nawe kandi ni umuntu ukiri mukuru, ntabwo wakumva amagambo y'abafana. Ariye bagututse nawe ukaba wava muri match rafite. Oya ibyo bajye babireka. Ariye umukinnyi bamwibandaho, ariye bakwibandaho rafite. Reka naguzabuza abafana kuvugana. Reka nkubwire Yves na Nisa
twe tuzi ibyo yaduhaye mu by'ukuri. Hari abatabizi. Yarakinnye hari kuri abatabizi. match ya Rayon yarakinnye mu by'ukuri, kandi yagiye agira match nziza, kandi tena yabaga yanakinnye yahengetswe. Gasogi reka tuzagira ikindi gihe cyo gukomeza ibi ngibi, tuzayikomeza nyuma ya match ya AS Kigali. Tubanze dutegereze ko hari impinduka zabaye kuri match ya AS Kigali ku wa kabiri, tuzajya gukurikirana. Icyo nakubwira cyo nzi etesera amahirwe igigira tugira tugendana nayo nuko ikipe zose tuba turi guhatana ziba zidusize cyane. Njyewe cyo nemeza icyo nemeza cyo turi ku mwanya wa nyuma, ariko ku munsi wo ku wa kabiri ubu butumwa mbaye abafana bazazane n'urukundo, ibazazane no gucinaga ikipe. Icyo nzi cyo njyewe nyuma ya match bazaza banshimira etesera izatsinda AS Kigali. Okay, abafana bumvisha ubutumwa bwa Gasogi. Icyo kintu njyewe nzi neza ko etesera izatsinda. Abafana ubutumwa burabageraho, bose burabageraho rwose. Bakoze cyane. Ubwo tuzasubira ikindi gihe tureba uko phase retour tuzayitangira n'imyanya dukeneye gusimbuza n'ibizakosorwa byose tugenda tubivugaho. Yari Kivu Sport Show uyu munsi twari turi kumwe na Gasogi. Urakoze cyane Gasogi. Namwe murakoze, kandi no kuba mwanyakiriye ni byiza, ndanabashimiye. Sasa ubwo naho butaha ngeze nkanywa na kacyayi. Imana ijye ibihera pe. Karo gacyari giye kangoye no kukagura. Akona maje keza. Dusoje Gasogi. Yes. Eka kakora kubwira abaterankunga b'iki kiganiro. Dufite abaterankunga rero Gasogi b'iki kiganiro, hariho bita kwa Janat Paint Auto Paint. Urahazi neza hano kuri station Marine bacuruza amarangi, agira amarangi meza. Hari igihe umuboss azaza kukubwira ati ndi gukoresha ibi, ukamurangira ku marangi hariya. Agira amarangi meza yo gusiga imodoka, amaverne, gusiga ibintu byose mu nzu. Yego. Ibintu byose biterwa amarangi kabisa. Kwa dufite n'undi muterankunga wacu Mariam Furniture. Sinzi niba ubaza aba bantu, bakorera hambuga ngari, bakora ibintu bijyanye n'intebe. Musheni bita Haruna uramuzi? Kolege? Ni Haruna umuhungu wa Daniel. Uriya mu petit frère ndamukunda cyane. Nawe yagize ishaka buriya ni byiza cyane kwanza. Nawe akora ibintu bijyanye n'ama design, ibitanda, ibintu by'utubati, ibintu by'intebe, ama office. Nawe ni umuntu nawe turi kwamamariza ibikorwa bye nawe bitera imbere, nuko nawe yifuza ko ibyacu byatera imbere. Mu by'ukuri amahirwe make y'abagoyi bajya bagira turakandirana, ariko burya iterambere rya ari nibyo ngiye byishimo byawe nukujana byanga byakunda nshobora kuba mfite 25 bitewe n'uburyo mwitwaraho, ariko ya 25 uko mwitwaraho ushobora kuzangeza no kuri 60. Peti iterambere ryanjye naye ryishimemo, nanjye nkakora iki, nkashaka abandi nka 5 njya gushira imbere kuvuga ati icyo bazageraho ni ngewe, ariko icyo ngicyo nubwo bakigeraho nagiturukije kuri ari, ariko siko bimeze gusa. Uriya mwana Haruna pe Imana ijye imwihera baraka mu byo akora, nta mwiryo agira, yubaha akazi, akunda abantu, kandi ni ishusho ya se. Buriya se nawe agifite resitora nta munyamugi wigeze burara cyangwa bwirirwa. Yazamuye n'abantu benshi, byo ntibituze. Ubwo noneho n'abandi bifuza ko tubamamariza, nimero zacu ziriho, yaba iza Kers, yaba izanjye Kakule, yaba iza Mudani Mido. Uwo mwahamagara wese twagufasha mu kukwamamariza ibikorwa byawe. Ubwo naho ubutaha.